Nitwa Jackson Irakoze niga filmmaking and TV production at KFTV school. Impamvu yatumye na applyinga kwiga filmmaking kwishuri rya KFTV no kuvuga ngo kuva mu buto bwanje nahoze nkunda filmmaking, nahoze ndabikunda cyane, nkabona abandi bantu babikora ariko je nta bushobozi nari mfise bwo kubikora, ariko byari ibintu nahoze nkunda cyane, ibintu byiza numvaga nishimiye kuba nokora. Noneho nza kugirirwa amahirwe kuri KFTV school, nza kubona bya bintu nkunda nabyo babyigisha, binyenspira kuba noja kwiga filmmaking muri KFTV. Filmmaking maze kwigamo ibintu byinshi, nize ukuntu bakoresha kamera, niga ubwoko bwa kamera, niga ukuntu barayitinga, niga ukuntu editinga ama video, ibintu ari nsanzwe mbona aho hanze, nkabona abandi bantu babikora ariko ntazi ngo babikora gute, ariko biri mu bintu byinshi nabonye ko kuva nize muri KFTV n'ubumenyi nanjye nahawe, mbese nabonye ko nanjye bushoboye ku buryo iyo mbonye amashusho cyangwa se aya ni ma video editinzwe n'abandi bantu nshobora kumenya ati kiriya kintu bakoresheje ni ikintu runaka mu byo nize, nkavuga ati n'ubumenyi nakuye muri KFTV bitewe nuko nanjye nagize nabyize. Hama ikintu ngiye kubikoresha aho hanze bitewe nuko hari abarore model banje benshi kandi mbona bakora bya bindi nanjye nize, nukuvuga ngo nanjye ngiye gutera ikirenge mu cyabo, nkeretinga ubuzi ku buryo nanjye ibintu nize byangiriye akamaro kuri jewe, umuryango wanje, mbese no muri societe muri rusange.